gutangira umurimo irinde kubanza guteranya abakorana ako kantu ngo ubanze ubateranye baje gutandukana nabi abantu bari basanzwe bakorana bubahana bakundanye wewe winjire muri umwe utangire kumubwira ati nzagukorera ibi nzagukorera kugira ngo ibibazo bivuke kandi narangiza ntapfaga kwa magenda gusa ikanisa rigitekanye ririmo amahoro abazi ko ntawo mukurikira ari yaranje ashaka ukuntu badurumbanya kugira ngo abone abamwegamira donc agire equipe imushigikira bakunde bagende basige basemye desordre mu ikanisa. Yes, twizere ko umeze neza, twizere ko muri amahoro y'Imana aho muherere mu bice bitandukanye by'isi. Mwe mukunda Amahoro TV, mwe mwakoze subscribe kuri channel yacu, channel imwe y'Iyobokamana ikorera hano i Nairobi muri Kenya. Twizere ko mukomeje kubana natwe, turabibona umunsi ku munsi, ibitekerezo byanyu ni ingenzi kuri twebwe. Mudahari ntituba duhari, ariko iyo mwahabaye natwe tukaba duhari, durushaho gufatikanya ibintu byose bikagenda neza. Twababwiye ko 2022 Amahoro TV tuzabazanira ibidasanzwe, ariko kandi nanone ubufatanye bwanyu ni ingenzi kuri twebwe umunsi ku munsi. Nitwa Muhire Didier Notable as like TV presenter, ndi hano kuri Amahoro TV kuri munsi wa none kugira ngo tuganire namwe. Imbere ya kamera ya Amahoro TV murahabona umukozi w'Imana, muramuzi hirya no hino mu butumwa butandukanye aho agenda abwiriza, ariko kandi nanone hari umuntu ushobora kuba uri mu minembwe utamuzi uzakurikirana kino kiganiro, cyangwa se muri Australia. Ni byiza ko yivuga kugira ngo n'ubundi tuze gutangizanya ikiganiro tumeze neza. Urakaza neza Reverend Pastor. Murakoze cyane mugasangwa namwe. Mwitwa bande abatakuzi wabibwira twebwe turakuzi? Asante, murakoze cyane. Nitwa Eric Rugenera, umushumba w'itorero rya Zion Temple muri Kenya hano. Murakoze cyane, muramwumva n'umushumba w'itorero Zion Temple, murarizi. Yes, Reverend, umwaka wa 21 warumeze gute kuri wowe? Umwaka mu by'ukuri kimwe n'abandi bose ntabwo uba woroshye, ariko kandi wagenze neza. 2021 nibyo nari mvuze. Umwaka wagenze neza. Ku giti cy'umuntu yabivugamo byinshi cyane, ariko kandi mu buryo bwa rusange ubona ko bisa naho byari byenda gusa na 2020 kubera ibihe abantu baciyemo, birwara by'ibyorezo byafashe isi yose, nuzi ko ari isi yose. Umva rero ibintu nk'ibyo ntago byatuma ibintu byose byuzura. Cyane cyane umurimo w'Imana hari igihe byageraga insengero zikabuzwa uburenganzira kubera iyo mpamvu COVID. N'ibindi byinshi bisa nabyo, ariko muri make umwaka wagenze neza. Yes, umwaka wagenze neza nubwo waje mu cyorezo cya COVID cyahagaritse ibintu byinshi nkuko yarabivuze umukozi w'Imana, ariko ku ruhande rwiwe umwaka wagenze neza. Turi muri 2022. Uri umukozi w'Imana kandi ushumbye intama zitandukanye, ariko kandi ukabarizwa muri Zion Temple nk'umuyobozi mukuru w'itorero ryayo. Turi muri 2022 mwayinjiranyemo ubuhe butumwa umukozi w'Imana? Urakoze cyane. Ubutumwa mu by'ukuri ni bwinshi cyane, ni kwita ku murimo, cyane cyane umurimo w'Imana turimo dukora duhagarariye, ariko kandi bitabujije n'abandi bantu nabo guhaguruka bagakora ibyo barimo bakora byose bishyanye no kwiteza imbere. Buri muntu wese ku giti cye icyo akora cyose agishyiremo umwete, agihagurukire avuye inyuma. Abakorera Imana dukorera Imana tuvuye inyuma dushizemo imbaraga zose. Hanyuma harimo icyo nakwita wenda hari nk'ijambo mokle y'uyu mwaka, ijambo rigaragara muri Zaburi 103. Ubwo Dawidi yavugaga ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Umutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yagukoreye byose. Aho harimo ijambo nakwita ko wenda hari abantu benshi batatahura cyane uburyo Dawidi yavuganye nawe ubwe, yaganiriye nawe. Nifuza rero yuko muri uyu mwaka buri muntu wese yakorana amasezerano nawe. Donc ukorana amasezerano nawe ibikurimo byose, ibikugize byose, ingingo zose, uhereye ku mutima wenda hari utagaragara, ibyiyumviro, maso, amatwi, ururimi, maguru, amaboko, byose uko bingana byegurirwe Imana.
kandi bikore byose bifatanije mu guhimbaza Imana. Ngicyo rero ikintu numva ko twaharanira muri uyu mwaka, kubera ko abantu benshi bita ku murimo w'Imana, wenda hari akavuga ati nzasenga ariko nzakora niki, nzajya gusenga ariko njye naha, kandi wenda hari hatandukanye cyane n'iby'iyobokamana. Ni ukuvuga ngo abantu babyumve neza, ntabwo mba mbujije abantu cyangwa se mbwira abantu kutita ku murimo birya twavugaga mbere, ko hari imirimo nayo ihimbaza Imana. Imirimo yose ikozwe mu buryo nyabwo cyangwa se mu buryo bw'ukuri irimo irahimbaza Imana. Ni nk'icyo kintu korana amasezerano nawe ubwawe umwaka wose kugira ngo ubashe guhimbaza Imana. Yes, uwo ni Reverend, ni nkaryo jambo rya 2022 ari kubwira abantu kuri uyu munsi wa none. Niryo jambo ari guhugurira abakristo n'ababandi nabo bari hanze. Iyo niyo teme ntekereza ko yinjiranye muri 2022 ngo yarabivuze, iboneka muri Zaburi. Ubwo nawe nuzakurikirana kino kiganiro uzagenda uyisome cyangwa se uce bugufi ugende kugira ngo ubashe kumva iryo jambo ndetse unabashe no kurisobanukirwa. Mu by'ukuri tukira hafi aho ngaho muri mu bantu bamaze gutera imbere hano muri Nairobi. Ni byiza kandi ko gukorera Imana nk'uko wari bivuze, dukorera Imana ariko tunashaka n'amafaranga. Tugarutse ku itorero yawe Mushumba, mwavuye kure aho mwari muri mukiza, ntago ariho muri kuri uyu munsi wa none, kandi abantu barabyishimira. Yewe mwagiye munagira n'ibibazo bitandukanye byo kuba mwasenyerwa. Itorero rya Zion birazwi, si byo guhisha, ariko kandi Imana yabagiriye neza. Uyu munsi wa none muhagaze gute, cyane cyane ko abantu Yes, urakoze cyane. Icyo ni ikibazo cyiza nkunda mu by'ukuri, kirimo ubuhamya bukomeye, kandi bijyanye n'ijambo twari tuvuze ryo guhimbaza Imana. Uko umurongo wa 2 w'iki gice c'103 turavuga ngo umutima wanjye uhimbaza Uwiteka, ngo ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Mu yandi magambo, icyo ni ikintu gihora muri nge ndashobora kwibagirwa, ndetse yewe sinjye gusa n'abandi bose dukorana umurimo w'Imana muri iri torero. Ni inzira ndende badashobora kwibagirwa. Nk'uko mwarimu bivuze, aho tugeze mu by'ukuri si habi, turabishimira Imana kuko hararuta aho tuvuye. Aho twahoze murabizi, twari kumwe namwe, twahagiriye intambara niko nabyita, cyangwa se niba ari challenges mugani wa mu ndimi z'amahanga, ku buryo bamwe mu baturanyi rero si benshi n'umwe utarigeze na rimwe yishimira kubaho kwacu cyangwa se kubaho kw'itorero hafi ye, agahora buri gihe avuga ko tumubangamira. Kandi urebye mu by'ukuri ntabwo wenda hari kutamubanira neza, ahubwo ni ukutishimira gusa itorero, kuko ni ibintu yavugaga rimwe na rimwe nta n'amateraniro yewe atera hejuru yahabaye, rimwe na rimwe n'umuriro wagiye, ariko we gusa icyo yangaga ni ukubona abantu bateranye. Bityo rero akomeza tuba muri urwo rugamba kugeza imyaka 3, tukaburana agatsindwa, akajya ahandi mu nzego zitandukanye, kugeza igihe byabaye ngombwa ko bica mu nzira tutaramenya neza, batanaduteguje baraza baradusenyera. Bibabaje cyane, bitunguranye. Mu gitondo tuza kwitera hejuru, kanisa barisenye. Byabaye ngombwa ko dusengera hanze igihe kitari gitoya. Ntabwo mu by'ukuri byari byoroshe, wabesha ko abantu batashatse gucika intege, byaba bisa naho abeshe wa mugani. Ariko byaciye abantu benshi intege bashaka kwibaza uko bizagenda. Ariko hari icyo Imana yari yavuganye natwe, iratubwira ngo vuba cyane iki kibazo cyanyu kijanye n'umuturanyi cyangwa se n'urusaku kirarangiye. Imana igikuyeho, itubwira ko igikuyeho turi mu masengesho. Nuko nyuma yabwo rero, aho tuvuye mu masengesho ku musozi ahantu bita Masayine, ku bantu batuye muri Kenya barahazi, twagiye turi mu izina ry'itorero, turi abantu benshi. Ubwo twasengaga nibwo Imana yatubwira iryo jambo, turaza turibwira n'abandi bantu bose baranezerwa. Twaje rero gutungurwa no kubona harakurikiyeho gusenyerwa. Abantu batangira kwibaza rero guhuza
guhuza kuba Imana yaratubwiye ko irangije ikibazo cy'urusaku cyangwa se cy'umutekano, kubihuza rero no gusenyerwa. Bigaragara rero ko inzira z'Imana ni ibihumbi, kandi rimwe na rimwe Imana kugira ngo ikugirire neza ishobora kugucisha ahantu hasa n'ahenda kukubabaza, kuko mu by'ukuri si igitangaza. Abantu benshi bararize bararira amarira arasohoka. Birumvikana byari bigoye cyane, ariko nyuma yabwo, nyuma yo guhumuriza abakristu no kubakomeza, turasubira tubarema, tubashira hamwe, dusengera hanze, yego, ariko mu by'ukuri Imana iradufasha. Mu gihe kitari kirekire cyane tuza kubona ikindi kibanza cagutse gishobora kuba gikubye kabiri ico twabagamo. Amen. Imana iradufasha, mu by'ukuri turacubaka muri bwa buryo n'ubundi, nubwo atari nyine ari permanent, ariko nanone nubwo biri temporary, ariko turubaka, tuzuza, turasakara kugeza uyu munsi. Nk'uko mwarimu bivuze, ni sale itameze nabi, nubwo tutararangiza, turacakomeje inyubako. Yes. Murabyumva rero ko abantu bakurikirana Amahoro TV ni ukuri ni amashimwe. Urumva kuva ahantu hamwe twarabibonye, turabizi, abatuye Nairobi ndetse n'abari hanze mwarabyumvishije, ariko kandi intambara nk'izi ngizi abakozi b'Imana bazicamo, ariko hakabaho kwihangana no gukomeza guhuza intama, nkuko yarabivuze, n'ejo bagakora n'ikindi gishobora kugeza abantu ahashimishije. Uyu munsi rero Zion Temple hamwe n'umushumba mukuru w'itorero Zion Temple hano i Nairobi bafite amashimwe, nkuko yarabivuze, bafite amashimwe mu by'ukuri kandi bakomeje kumererwa neza. Reka tukubwira ngo twifatikanyije namwe muri aya mashimwe, Reverend. Murakoze cyane. Asante sana. Nanone rero kandi nkuko twari yaratanze agace k'ubuhamya, ubwo ngubwo n'ubundi abazakenera ubuhamya bw'itorero Zion Temple uko ryabayeho ndetse naho rigeze mu iterambere, nabyo azagaruka abitange. Ariko nanone kandi reka dukomeze ikiganiro cyacu, Reverend, kuri uyu munsi wa none muri abantu uri muri bamwe mu nkingi za mwamba z'abashumbye urubyiruko, abakuze ndetse muri abayobozi, reka tubivuge gutyo. Amatorero ya none reka tuvuge ko afite ugenda unagira ibibazo by'intambara zitandukanye, gucikamo kwa buri munsi, abandi baje bafashe bikumvikana ikene wabo, ibindi nk'ibyo ngibyo. Ese ibi bintu mamubona bifite icyerekezo mucungaji, intambara zo gucikamo kw'amatorero umunsi ku munsi? Ibi wenda hari icyerekezo, sinzi kuvuga ngo umuntu yavuga ngo bifite icyerekezo, ariko uko bigaragara ni kibi, ntabwo bigana heza. Nkeretse Imana ikatugirira ubuntu, wenda hari bigahagarara hamwe no kubisengera, turimo turabisengera, kuko ni ibintu, ni urugamba rukomeye cyane mu by'ukuri itorero rihanganye narwo. Ariko icyerekezo cyabyo hatabaye imbaraga z'Imana n'ubuntu bwayo cyaba ari kibi rwose. Ahubwo wenda umuntu yatwibaza ati se byaba hanini cyane biterwa n'iki? Byaba hanini cyane biterwa n'iki? Ndatekereza ko ku rwanjye ruhande uburyo mbibonamo biterwa n'ibintu nka bingahe. Ikintu cya mbere ntekereza kirimo ni ukudakizwa kwa nyako, ni ukutagira umutwaro w'umurimo, kutagira se umuhamagaro, kutagira umuhamagaro. Donc umuntu wese gusa akiyumvisa ko nawe yashinga itorero, nanjye nakora iki, kubera iki runaka wenyine. Urabyumva neza? Ni ukuvuga ngo umuntu wese niba yaragize umugisha mu itorero, cyangwa se yaragiriwe umugisha n'Imana, agahabwa impano yo kumenya kubwiriza, yo guhabwa ijambo akabwiriza, bivuze ko wa mugani ashobora kuba umushumba yobwiriza. Yes. Ibintu biratandukanye. Imana yatanze impano zitandukanye muri ministere yayo. Muri izo rero harimo kuba umushumba. Bamwe yabagize abapastori, ari bo bungeri, abandi bagira abahanuzi, abandi yabagize abavuga butumwa bwiza, abandi yabagize intumwa, nanone abandi bagira nabo abigisha cyangwa se abarimu. Hanyuma rero umuntu akiyumvisa ko byibura agomba kuba afata byose. Bazi rero ko umurimo mwiza cyangwa se mukuru mu itorero ari ukuba umushumba. Icyo nicyo rero abantu benshi bibeshaho, bakabitandukanya no kuba umuvugabutumwa cyangwa se umuhanuzi, kuko izo ni ministeri zose zihari zikora mu itorero kandi zigomba guhabwa agaciro kazo.
ikibazo rero aho kiri nibyo nari nkubwiye byo kwitiranya confusion. Akumva nawe akumva ko akabanza kumva ko iwe ibyo akora bitubashwe, akabona buri gihe nanone nubwo abwiriza bikamera neza ariko nanone toujours pastor aracamurusha nk'icubahiro, akabona nubwo yohanura agahanura akatubwira ibizabe ejo bikaba, akatubwira ibizabe ejo bundi bikaba, ariko nanone kuba atari pastori akumva nkaho icyo kintu kidafasha. Bigatuma aguma kugira wa mutima kuzogeza igihe yiyumvisa ko kugira ngo azagere mu rwego rwiza ariko nawe yitwa pastori. Hanyuma rero agatangira wenda hari kuba yanabisaba cyangwa se kwiharanira, kandi mu by'ukuri ntabwo iteka ryose umuntu wese usabye icyo kintu ahita agihabwa, biterwa ni processes. Yes, yatagihabwa rero mu ikanisa kubera impamvu zitandukanye, akumva kuko icyamubera cyiza ari uko yasohoka yagenda akaja gutangira nawe iryiyutse ubundi ndimo ndabimusaba reka nigendere ndashoboye. Yes, ubwo mfite abantu bangahe bankurikiye, hari abantu bankunda, mfite abafana nuko babyita, akavuga ngo afite abafana, agahera kuri abo bafana ba rusange akabahuza na famiye yiwe, wenda akavuga ati mfite famiye ya runaka ni ya runaka, abo nzabazana kera abo ngabo naka afite abana 3 bazoba bakorari, abo bazoba bakorari kwanza runaka agira n'umwana w'umucuranzi uwo tuzamujana, bene ibintu nk'ibyo ngibyo. None rero agasubira agahuzaho n'ababandi azi ko bamushigikira. Yewe byaba ngombwa bamwe kuba impamvu nyine yo kuba ari ikintu kitari umuhamagaro, akagenda yinjira inzu n'umuryango, agenda atera igipinda sensibiliza, yumvise umuntu uko agomba kuza bakajana, agira ibyo acamba muri rya kanisa yararimo, abereke ko barenganye, abereke kuko hariho bimwe na bimwe bidakorwa neza, ariko iwe ashaka kugira ngo ase n'ubabohoye, ase n'ubakuye ahantu bari basa n'abafunzwe, hanyuma bashitse ahantu heza. Izo nizo ntambara zikomeye zijya zicamo amakanisa. Ikindi kintu gishobora kuba wenda hari gitandukanye n'ico ni imyumvire. Urabona nko muri bino bihe cyane reka tuvuge hano turi i Nairobi. Nairobi twahahuriye duturutse ahantu hatandukanye, duturutse mu makanisa atandukanye, donc yamaze hebo ama communauté atandukanye. Jewe ubwanje nari umumethodiste kuva mu bwana, nyuma y'igihe gitoya imyaka wenda hari nk'ine natekereza ariko nibwo nabaye mu rindi torero ryitwa ngo ni Gospel Assembly Church rikora Kimironko ahitwa kwa Mushimire, riyobowe n'umubishop witwa Claude Kabutware na Reverend Mbonigaba. Aho nahamaze igihe gito, ariko mu by'ukuri nubwo nahabaye kubera ko ntari mu buyobozi, donc ni ukuvuga ngo ibintu byanje byari bindimo gusa byari bikiri methodiste. Hanyuma nawe uraje tugiye gukora n'uri umupastori uturutse muri Selpa, urabyumva neza, ufite imiyoborere ya Selpa, duhuye n'undi nawe uturutse hehe muri Restoration Church, hanyuma dusubire dukorana n'undi uturutse muri Sepak, niturangiza dukoze ikintu cyitwa Zion, dukoze itorero ryitwa Zion. Ntabwo ari methodiste, ntabwo ari Sepak, ntabwo ari EPR, ntabwo ari Selpa, nta nubwo ari Restoration Church. Hanyuma kugira rero ngo tuze guhuza imyumvire, umwe yumve ko bigomba gukorwa gutya, umuntu ahita haguruka avuga ati suko siko ikintu gikorwa, siko twakoze muri Sepak. Ntirwa navuga ngo siko twakoze, yumva gusa kuko uko bakoraga ariko kwiza kandi ariko kwemewe, akavuga ngo ibi ngibi wabikuye he wowe, ntago ari ukubikorwa, ndetse bikorwa gute, ahavuga ngo bikorwa gutya na gutya na gutya, nawe ugahita umubwira ati kuva nabaho nemera sindabibona. Urabyumva rero, sindabona naho bikorwa muri ubwo buryo uvuze, undi nawe agaturuka hatoya, mwembi ibyo muvuze kuva namara imyaka mu rusengero sindabibona. Donc umwe arimo aravuga nk'umumethodiste, undi aravuga nk'umu Restoration, undi aravuga nk'umu EPR, undi aravuga imyumvire. Numva rero ibyo myumvire kugira rero ngo uzayihuze bigatuma bamwe bavuga bati uyu muntu nta murongo afite, reka dusohoke, cyangwa si eglise nta murongo ufite, dusohoke. Arimo arahiga wa murongo w'ikanisa yavuyemo. Urumva ntabwo hahiga umurongo w'ukuri, arimo arahiga ritiririje cyangwa se doctrine ya eglise ye d'origine, iyo yavuye niyo arimo arakurikira. Sinzi kwa nyumvise iyo n'indi mpamvu ikomeye cyane. Iyindi mpamvu nanone imico buriya
ujya baca umugani ngo buri gahugu n'umuco wako ikintu nk'icyo ngicyo gutyo sinzi ko naba nkuvuze neza agahugu kabuze umuco karazima si cyo nashakaga kuvuga donc agahugu n'umuco wako igihugu n'umuco wako yani magambo buri karere hari ukuntu abantu bagiye baturuka mu turere dutandukanye hari abakuriye i Kigali mu Rwanda abandi bakurira hehe mu Minembwe abandi bakurira hehe muri Byura abandi bakurira hehe mu Rurambo izo ni ingero ndi gutanga ariko bishobora kuba utundi turere cyangwa ibindi bihugu hanyuma buri karere buriya uzarebe ku bantu bakuze bazi kugenzura neza ashobora guhura n'umuntu agahita avuga ngo uyu umunyabubembe ni umunyabubembe kurya babyita cyangwa se ni umuco hagati ni umunyabyura cyangwa uyu ni umunyabuvira uyu ni umunyabuvira donc ibyo nabyo bifite ukuntu by'influence kugira ngo uhuze utwo turere twose niyo myumvire yabo bajye ku murongo bose baje ku murongo umwe bagire vision imwe kandi n'umurongo umwe babyubahe babigendereho ni ikintu kiba gisaba imbaraga nyinshi donc nicyo kiza gituma usanga kandi uzabirebe niyo baje gucikamo hari igihe usanga bavuga ngo urusengero rwiganjemwo ngo abantu bakomotse aha cyangwa bakavuga ngo abantu majorite ni abamethodiste cyangwa bakavuga ngo majorite ni uyu murara cyangwa bakavuga ibintu nk'ibyo ngibyo usanga ari byo abantu benshi bakunze kugira gute kugenderaho kuko bafite ibyo basangiye bafite imyumvire basangiye bahuriyeho yes ku rundi ruhande pastor tukira aho ngaho hari igihe umuntu ashobora kugira umuhamagaro akavuga ati sinciyemo itorero kandi nta n'ikibazo mfitanye n'ubuyobozi bw'itorero reka ngende nagize undi muhamagaro iyo ni indi nzira nayo pastor ese iyo murayemera uretse no kuvuga ngo turayemera nubwo tutayemera Imana irayemera no kuvuga ngo umuntu nk'uwo tiyateje ibibazo nta bibazo yateje ariko kandi ni bake muri kino gihe bene abo bantu dufite ni bake cyane muri kino gihe uwo iyo yabikeneye ahamagara abayobozi be akabibasobanurira akababumvisa neza akababwira uburyo yatekereje indi vision yerekwa rishya ritandukanye wenda hari n'iryo yarasanzwemo akavuga ati ibi bintu musanzwemo ni byiza kandi sinifuza kubihindura mwebwe ngo mbihindure tukomeze muri uyu murongo kuko byobavangira byobavuna ariko njyewe natekereje ko najya nkora muri ubu buryo n'ubu akabisobanura neza ariko nta n'imbaraga mfite wenda hari yashaka akabivuga akaba clair akavuga ati nta mbaraga mfite n'ubushobozi bwo kuba natangira ariko vision yiwe mwamara kuyumva neza nta muntu utamushigikira nta muntu utamubwira ati mu by'ukuri icyo gitekerezo ni kizima tukeneye kwaguka reka tukigufasha kubera ko hari igihe umubwira wenda hari gufungura branch akavuga ati nimfungura branch ndagendera n'ubundi muri uyu murongo urabyumva neza kuko ikiza kiba ciza iyo umuntu akeneye kwaguka yavuze ngo nawe akeneye wenda hari kuba kugira ahantu ayobora umufungura paruwasi biroroshe kumubwira ati genda hariya hakurya twe turi Kasarani jabuka hano Gidurayi cyangwa hano Dandora ufungure paruwasi hanyuma tugutera inkunga tugufashe twebwe nka Zion ufungure branch ya Zion Dandora tugufashe tugutera inkunga uzamuke icyo ni kimwe hanyuma wowe wundi nawe akavuga ko ari indi vision iwavuye muri Zion agiye gufungura Maranatha n'urugero Maranatha yiwe yatangiye bushasha itari yisanzweho tuzi ifite vision imeze gutya na gutya na gutya uwo nawe iyabizanye mu nzira nziza mu by'ukuri ndatekereza ko nta muntu utabasha kumushigikira umupasiteri wiwe umubyeyi wiwe byanga bikunda bimushigikira yes murumva ko ni ibintu bibiri kandi bisobanutse abantu bari bafite confusion y'impamvu abantu benshi bucya mu gitondo tukumva ngo uyu muntu yavuyemo afite abangaba yajyanye naba ibibazo byagenze gutya kandi ni ibibazo tutahishya biri hano hanze biri mu matorero biri muri societe muri community yacu urumva ko nanone biba bisobanutse ariko inzira nziza umukozi w'Imana arabivuze nubwo ataratanga recommandation kuri ako kantu turigira ngo aze icyo uko abibona byakagombye gukora no kuwe mushumba niki wabwira abantu bazakurikirana iyo point cyangwa se ako kantu waruvuze ku buryo bwo gusohoka bw'amatorero cyangwa se gutandukana kw'amatorero ibibazo bitandukanye ni ubuhe buryo bwiza watanga nka recommandation kuri icyo kibazo
bo hari indi mpamvu imwe nari nibagiwe mbere yuko ngera kuri iyo recommandation cyangwa se uko mbyumva. Iyindi mpamvu imwe ihari kandi isa naho mu by'ukuri imaze kuba mbi kugaragara ni navuga ko ari abantu bo hanze. Dufite bene wacu cyangwa se inshuti zacu zituye hanze ya Afurika, katubivuge gutyo, baba bamaze kugera ku bushobozi wenda hari navuga ko bufatika, bafite amafaranga yabo ku giti cyabo cyangwa se bafite nabo abandi batera nkunga. Donc bagakenera wenda rimwe na rimwe kuba bagira gukorera imishinga yabo mu matorero ino cyangwa se wabo aho batuye. Noneho rero abo akiyaranje akareba muri Zion, akahareba umuntu ushoboye Didier wewe notable, akavuga ati uyu ni murumuna wanje cyangwa se ni mubyara wanje cyangwa twarabanye mu mibunda. Hanyuma akavuga ati kubera kuko uyu muzi reka mushinge kino gikorwa, se agahita atangira kugira ufunguye ikanisa nkakugurira sente nkagukodeshereza ikibanza nkakubakishiriza kushoboye ko mbona ushoboye kubwiriza, ntago wabona abayoboke wenda ukabanza ukanatinya, yagera akakubwira ati n'inzu yawe nzayishyura, yewe nzugurishurira n'umucuranzi n'icyo kibanza, nawe n'icyo kibanza n'icyo uzakishyura, ubuse uratinya niki kizakugora. Hanyuma urumva umuntu akajyamo yishingikirije ziriya nyungu yumvise, right, akavuga ati sinakwitesha ziriya nyungu, reka bajye banyishyurira inzu, wenda buriya bwo azanyishyurira inzu sinzajya muri ari munsi umwe n'umunsi byancikanye kumuhamagara ati nagize aka kabazo, ubwo nyine mbonye umusponsor mu yandi magambo, bigatuma bikora atarabifite nta muhamagaro, yewe yazi kubwiriza cyangwa se kwisirimbira no gutangaza haleluya cyangwa no kuvuga, cyangwa ni umuntu nyine uzi kuvuga. Ariko mu by'ukuri ikintu cyitwa eglise muri we kwitangira ikanisa nta byigeze bimubamo, ariko akabishirwamo n'undi muntu akanabitinya, ariko akemera kubijyamo kubera inyungu abibonamo, akemera akagenda. Icogega abanza agasensibiliza, ntaba yiyemeye ko bishobora wenyine, arasensibiliza kandi atabonye abantu wenda babona ko muterankunga wiwe azaba agiye arakata amazi n'umuriro, arabihagarika byose, bigatuma yemera agasensibiliza ahereye kuri bene wabo, ababwira abana bazishyurirwa amashuri, abazagurirwa ibyo kurya, abazishyurirwa amazu kugira ngo abajyane. Icyo kintu ni ikintu kimaze iminsi myinshi hano, gishobora kuba kiri no ku isonga urebye gucagaguramwo amakanisa. Kandi gitangaje nuko ayo makanisa Imana imbabarire si yose, ariko mu by'ukuri amenshi agereriye imbere akagenda ahura n'ibibazo. Hanyuma hari ikindi nari nasize mbere yuko nja kuri ico kibazo warubajije, mbere yuko utanga recommandation navugaga ku bibazo bijanye n'abantu baba bashaka abatera nkunga. Icyo nita abatera nkunga, hari ababashaka ubwabo ku giti cyabo, hakaba n'abatera nkunga ubwabo bishakira kubw'inyungu zabo ntazi. Tumaze kugira bene wacu benshi mu bihugu byo hanze ya Afurika, tukagira nanone n'inshuti zacu bari iyo ngiyo batuye mu bihugu byo hanze ya Afurika, yewe hari n'abashobora kuba bari ino ariko bifitiye ubushobozi bwabo, kandi imishinga yabo myinshi byari inyungu iraca hehe mu matorero. Hanyuma agatangira kugenda ashaka ukuntu yabona ikanisa, ntafite uburyo ari ngo aze kuvuna. Uzi icyo bita kuvuna? Ni ukugenda ubwiriza ukagenda amavuna abadivantiste amavuno n'amavuno mwimake n'umusaruro mu yandi magambo. Donc akagenda abwiriza hirya no hino, akabona abayoboke bagatangira itorero. Ibyo nta bifite, nta mwanya bifitiye, ndetse si n'umuhamagaro we. Iwe ashaka guhita abona mu buryo buri direct abantu bari hamwe as eglise cyangwa se as a church, kugira ngo ahita atangira gukoreramo projets. Yenda niwe mutera nkunga ku giti cye, cyangwa afite abandi batera nkunga nabo aje gupresenta ati dore abantu mfite shaka gufasha. Bityo rero agahita atangira kunegosia wewe muri Zion, kuzi kubwiriza,
kandi nkaba nzi ko ufite famiye ifatika, kandi nkaba nzi ko mu by'ukuri wakwizi uri umuntu ukunzwe ufite igikundiro, waza nkagutera inkunga ugatangira umurimo tugakorana, ko nzakora iki ngakora n'iki ngakora n'iki ngakora n'iki, ukumva birya bintu de base byose azabikora, urumva, ndetse abikore ahaye nawe agugira gute, agufasha, bigatuma wumva. Kandi wamara kumva, mbere y'uko ugenda ikintu cya mbere ukora nawe ni campaign, urabanza ugende nawe usansibilizaga abandi, kandi urahera kuri barya mwari musangana, babandi mwari muri kumwe mu itorero, kandi bamuhera kuri wundi uzi ko afite ubuzima busa nkaho buri nko hasi cyane, umwumvise ukuntu ashobora kwishyurirwa inzu byibura nk'amezi angahe, tayari biza n'ikibazo muri Zion, kera bibe biteje ikibazo he mu ikanisa. Nurangiza wenda ubone famiye 5 6 ukuye mu rusengero rumwe, ugenda uzana izindi za bene wanyu zingaho ukuye mu rundi rusengero, nurangiza ugire famiye zigera ku 10 cyangwa 20, iryo ni ikanisa rinini cyane. Nurangizaga rero uvuga ngo iryo ni ikanisa, tekerezaga aho ryubakiye kuki, wewe le numero 1 waryo wubakiye kukukwishurira inzu, kuko bakuguriye sente bakagira gute nico, niyo mpamvu wacitsemo. Kindi kintu anakase afunze iriya hejuru, nawe wofunga ikanisa. Icyo rero ni ikintu gikomeye kandi kimaze kuba nakwita ko kiri ku mwanya wa mbere mu guba nk'icyosenya amwe mu makanisa hano agenda ba acagagurikamo. Tumubona ko umuntu asohoka ikanisa uwo munsi, ukwezi kutarashira akaba yujuje ikanisa riruti ryo yarabamo. Icyo nacyo ni ikibazo. Ubuzi se ko kuye amafaranga he? Buriya aba yaragiye kuja kuvamo afite undi muntu bari kumwe ku ruhande, wamubwiye ati ngewe ni ibihumbi bingahe se by'idolari ndabikohereza, uhitugura n'ibikoresho. So nico ni ngibyo mu by'ukuri. Aba bene wacu birumvikana, wa mugani unabivuze neza mu buryo bugaragara. Bene wacu bari hanze, ubutumwa wabagenera mu by'ukuri kugira vision ntacyo bitwaye, ariko kugira vision nziza na wa wundi wayigiriye na wa wundi mugiye gufatikanya agatangira mu buryo bwiza bukwiriye, niki wababwira bari abavandimwe? Bariya bene data sinzi wenda umuntu ntago yapfa kubatekereza, ariko inama numva nabagira. Yes, inama numva nabagira nuko mu gihe bumva kuko hariho icyo bakeneye gukorana n'amatorero yo muri Afurika, si ngombwa ko ukondisiona umuntu kuva muri vision ye, urumva, si ngombwa ko ukondisiona umuntu kuja muri vision ye ngo aje mu yawe kugira ngo ukunde ugire ute umufasha. Niba ari umurimo w'Imana ushaka guteza imbere, niba ari no kwiteza imbere ku giti cyawe kubw'inyungu runaka ufite uburenganzira bwo kuvugana n'umwe mu bashunze itorero. Yes. Hanyuma mugakorana partnership, mugakorana nk'abafatanyabikorwa. Ariko ntukondisione Zion ngo hindura iryo zina rya Zion, cyangwa abantu ndabakeneye kugira ngo bave muri Zion bazana ibibazo. Reka tubanze duhere ku ikanisa kwanza. Yes. Ntukondisione guhindura izina rya Zion ngo ndyite El Shaddai. Urwo n'urugero ntanze mu kuri, ntihagire uwitwa El Shaddai ntagire ikibazo. N'urugero. Ntukondisione ngo hindura Zion witwa El Shaddai, hanyuma uhita uhindura na vision katiba kila kitu uhindure kugira ngo nkunde ngire gute ngutere inkunga. Niba ushaka kuntera inkunga, ngwino nk'umufatanyabikorwa, shigikira ya vision, uze uri umufatanyabikorwa. Hanyuma nawe iconzi neza, niba ari inyungu waboneraga ziza mu itorero urazibona tujuru, kuko niba ari umuntu ushaka gufasha abantu b'impunzi, tuvuge bari hano, abazayo nini impunzi nabafasha, kandi ubwo bufasha buca kuri wowe nk'umuntu ubahagarariye cyangwa ubaserukiye uha bashakira ubwo bufasha. Hanyuma rero bigire bite bikugereho, inyungu zikugereho, natwe zitugereho, ba bantu ugeneye ibikorwa bibagereho. Ariko kandi umurimo w'Imana udahinduye ngo ugende uhindagurika, iki bintu ngibyo. Hanyuma ikindi kandi, niba ushaka nanone gutangira umurimo, irinde kubanza guteranya abakorana ako kantu, ngo ubanze ubateranye baje gutandukana nabi. Abantu bari basanzwe bakorana bubahana bakundanye, wewe winjire muri umwe utangire kumubwira ati nzagukorera ibi nzagukorera kugira ngo ibibazo bivuke. Kandi narangiza ntapfaga kwa magenda gusa ikanisa rigitekanye ririmo amahoro, abazi ko ntawo mukurikira, ari yaranje ashaka ukuntu badurumbanya kugira ngo abone abamwegamira, donc agire equipe imushigikira.
bakunde bagende basige basemye desordre mu ikanisa. Icyo ni ikintu mu by'ukuri kiri hano hanze neza, kiri aha hanze. Nibaze bitere batuze neza, niba ngombwa bashakisha batarakizwa hano ni benshi, aho dufite n'abandi benshi batari mu matorero, maze bakorane n'abo ngabo mu buryo bwiza batabanje guteza ibibazo mu makanisa. Dayera zo zabanza agenzure, nasanga uyo muntu ari gukoresha hari izindi nzira ari gukoresha zitari nziza kugira ngo yibonere abayoboke, amwamagane ndetse atandukane nawe, ko nta mugisha ubu birimo. Ikindi cya kabiri, kuri abo baba batangizanyije, bari mu kumara kugira ikanisa, ugasanga wa sponsor ntahaya kopera na responsable wa eglise. Hano dufite ingero nyinshi twabonye. Nta kopere direct na responsable wa eglise, akagira undi muntu usa nka kurya kwa maneko, kintu kibabaje cyane mu itorero, umuha raporo donc ziri parallele ni za responsable, ni nka hatizeye wa mu responsable 100%, ntaba mwizeye kandi ntafite imbaraga zo kumubwira ngo ngukuyeho, akabona araba ateje ikibazo mu ikanisa. Ibyo ni ukuri. Ariko narangiza akavuga ati wewe uzoza umbwira, yarangiza akazafata zigiye raporo z'umuyobozi akazikompara n'iza raporo z'urya wundi yashinze mu buryo buri indirect kumuha raporo, yabireba yafa kubona bidahuye, aho kwizera revera cyangwa se responsable wa eglise yashinze, akemera birya bya wa muntu wundi usa n'uri handi, akaba rero arabateranyije. Ugasanga ikanisa ryabayemwo ikibazo gikomeye, bikaruha naryo ubwaryo rigasubira rigacikamo kubera ibyo bintu. Ntatekereje ko wa muntu yo mubesha kugira ngo ku nyungu ze, kugira ngo amuteranye na pastori, ntamenye ko yoba wenda afite ikindi apfa na pastori gusa, adashaka ko akomeza kuba ari buba responsable. Donc iwe gusa ashingiye kuba ari we bafitanye amasano, cyangwa ari we babanye ahantu mu karere, cyangwa ari we baziranye kwa, agahita afata gusa direct akavuga ngo uyu niwe ngize umwizerwa. Donc ibyo bintu bagende babitekereze neza, bene data, bajye babigenzura, barebe ukuntu bokorana n'amatorero asanzwe ahari, batange inkunga zifasha abantu, batiriwe bayasenya ngo nahindure. Cyo ni kimwe, basubire barebe nimba hari ukuntu bokorana, nimba banagiye no gukorana n'amakanisa, niba korane n'abayobozi b'amakanisa, baza bareka kugira zamaniko ku ruhande ngo zibateranye zibigire uti ntabwo ari bose. Abanyumva neza bambabarire, iyo tuvuga gutyo nibiba bihari pastor, tuba dufite experience runaka, tuba dufite urugero, itorero runaka niko byagenze, itorero runaka niko byagenze. Ntabwo tuba dupfa kuvuga ikintu duhimbye nuko tuba twarabibonye. Voilà, iyo ni recommandation kuri bene data bo hanze. Kuri bene data ba hano nabo, mu by'ukuri nagira ngo mbwira abashumba bagenzi banje, nimba twemerana n'Imana yaduhamagaye, niba twemerana n'Imana yaduhamagaye, mu by'ukuri tugarde vision zacu, tugarde umurongo wacu. Imana ntiyo guhamagara ngo nimare zo gutererane igutenzira, ntibishoboka. Ushobora kubura imodoka, ndabyemera. Ushobora rimwe na rimwe kubura rente ukagira ibirarane, icyo ndacemera. Ariko Imana ntiyo kwemera ko ikanisa rifungwa ryayo ariyo yaguhamagaye, ngo ikanisa rirafunzwe rirashize kubera kubura amafaranga. Ntibishoboka. Ryomarwa n'ikindi, wenda kuba umuntu sinzi ko nabyita, simbizi, reka tureka kuja muri ibyo. Ariko cyane nta murimo w'Imana woferinga ngo ufungwe burundu kubera ikibazo cy'amafaranga. Rero c'est inutile kusa n'ugurishije abantu no kusa n'uguza abantu. Yes, ugurishije vision yawe muri make irashize. Ihwanye n'ibihumbi bingahe by'idolari? $1,000 cyangwa bingahe n'ibishaka ibicumi. Vision yawe yose ihwanye n'ico irarangiye. Donc nabinginga ko bihangane, tugume ku muhamagaro wacu. Asante sana. Yes, mu by'ukuri iyi recommandation y'umukozi w'Imana Reverend Pasteur ni nziza kandi harimo ubutumwa bwiza busobanutse. Ni ikibazo dufite, niyo mpamvu twanagitinzeho, ni ikibazo kiri hano hanze, niyo mpamvu twanamuhamagaye. Mu by'ukuri ni biri kugaragara hano hanze, ntago byari bisanzwe mu myaka yashize, ariko gucikamo ku munsi bisa, kwa buri munsi bisa n'inyungu, ugasanga ntago amaterero ameze neza. Yabisobanuye, nawe uzikuriramo igishoboka, igikwiriye, yawe nawe mutera nkunga ngwino ukorane n'amatorero asanzwe ahari kugira ngo ibintu bigende neza. Ushobora guca mu buryo busanzwe cyangwa se ugaca n'ahandi mugakomeza mugafatanya ibikorwa, ubumwe bukagenda neza kuruta uko babiri bojya hariya bagasiga batatu. So simbizi, ariko ico numvaga njyewe mu by'ukuri nta kibazo abayumbe bafitanye n'abayobozi b'itorero. Ntaco na kimwe.
gusa hariho imikorere imwe n'imwe usanga hari abibangamira, hari igihe abayumbe bahabwa umwanya kuko akazi kabo cyane cyane mu by'ukuri ni nko gusenga no kuririmbisha itorero. Ubundi ijambo abayumbe riri nko mu Giswahili cyahinduwe mu Kinyamurenge. Baombaji? Ni Igiswahili ni wajumbe. Urumva? Ni wajumbe mu Giswahili. Hanyuma icyo Giswahili tukihindura Kinyamurenge giba abayumbe. Yes. Ariko ni ijambo riva mu Giswahili. Na wumva nabatwara butumwa mu yandi magambo. Nabatwara butumwa, naba message. Messengers. Sibyo? Na abantu batwara ubutumwa. Ariko nanone bakagira n'izindi nshingano mu rusengero indane. Bashobora kuzana ubwo butumwa batumwe n'Imana. Kandi magambo wenda niba ari y'Imana yabahishuriye kuko nabantu b'abanyamasengesho. Bavugana n'Imana ikagira ibyo bahishurira bakabibwira itorero cyangwa se bakabibwira abaturage muri rusange. Abantu batuye isi. Abakristo ni rya torero cyangwa bakabibwira abatuye isi muri rusange. Baba ari abakristo baba ari abantarakizwa ariko haba hari ubutumwa wenda bubagenewe. Hakaba n'ubutumwa bugenerwa umuntu ku giti cye. Ibyo byose bicaye muri wa jumbe. Ariko hakaba muri service y'amateraniro abayumbe bagira imirimo cyane isa naho ari nko kuririmba n'ubundi no gusenga. Bashobora kumutora akabwiriza yego, bashobora kumutora akayobora amateraniro asanzwe ari umwe mu timu y'abayumbe, ariko cyane nk'ikiba gihuriweho kandi kirimo gutera polemique, kirimo gutera kudahuza ibintu. Ni mu gihe cyo kuririmba, mu gihe cyo kuririmbisha wenda baravuze ati abayumbe ni mutuyobore mu ndirimbo imwe n'amasengesho kugira ngo tugere kuri etape yindi. Hanyuma abayumbe bakaririmba, bamara kuririmba hari ukuntu Imana nyine izishyiramo abantu ikintu cyo kunezerwa. Bakanezerwa nimba wenda bari bagenewe iminota nk'itanu 10 kubera ukuntu babigenze ntibakiyaba rimwe na rimwe banabara. Aho ngaho simvuze ko baba bataye ubwenge cyangwa se bataba bakiri mu murongo, ariko akabigihe bashobora kugira gutya wareba mudu yitorera ukuntu imeze, habe n'uyoboye wenyine akavuga ati iki kintu kiracameze neza ukuntu gifite aho kiri kujana abantu, akaba yavuga ati nibikomeze cyangwa akabihorera tu ntanabivuge kandi ntagire icyo bikoraho. Hakaba abandi rero nabo bahita baba niba nabyita sinzi uko navuga, bahita bagira rigere akamacungana neza nimba ari saa 6 mu Kadomo akamareba yagira ngo ibintu byarenze akamahagarara kamakata. Noneho rero niwe guyoboye kandi umuyobozi w'itorero bari sanse kubyubaha, bari abagabo b'abayumbe. Yes, mwakoze cyane. Nari mbabwiye nti icyo nari mvuze ni muri iriya jambo, abantu bose buri muntu akorana amasezerano nawe ubwe n'ibimugize byose. Uhakikishe kuko ingingo zawe zose ibikugize byose uhakikishe ko bihimbaza Imana. Amatwi niyumve mu kumva ko amatwi bihimbaza Imana, amaso nareba mu kureba kwawe Imana nibire bibone kuri mu guhimbaza Imana. Ururimi ni ruvuga, amaboko yawe nakora, amaguru yawe nagenda, umutima wawe nutekereza, cyane umutima nutekereza, ubwenge bwawe nibutekereza, wumve kuri gukora uhimbaza Imana. Cyane kimwe. Hanyuma nanone no mu buzima busanzwe mpereye ku murimo nk'uyu wawe umunyamakuru n'abandi bose bakora ibindi bikorwa bitandukanye, niba bikorana umwete, nibashire mu imbaraga, byabari babyarira inyungu, byabari byari inyungu za rubanda, niba bikorana umwete. Ariko cyane abakora mu murimo w'Imana, akora mu murimo w'Imana nibashiremo umwete mwinshi. Yes, icyo nashaka kuvuga. Ureba aho utakoze neza muri uyu mwaka ushize, muri uyu mwaka wongere mwakabaraga, usaba Imana ikongera imbaraga kugira ngo noneho uzabikore neza. Yeah. All right. Sinzi nimba rero hari kandi ndatekereza ko icyo cyari cyo pastor yavugaga turi no gusoza n'ukuri, ariko kandi tunashimire n'abantu bakunda kudukurikirana, tubonereho no kugushimira. Twakoranye ikiganiro cyiza, ubutumwa watanze bwari bukenewe muri societe kugira ngo bwubake societe yacu, yabitorero ihagaze neza, n'igihugu kiba gihagaze neza, n'isi ibihagaze neza, cyane ko twegamiye ku itorero abantu benshi. Dushimireho Mahoro TV, umutekinisiye wacu twabanye kuri munsi wa none, nanjye umunyamakuru muri Didier Notable. Nukuri tubashishikarize gukora subscribe, tumane namwe mudarenti tuba duhari. Nakagaruka nejo no munsi
Imana ikomeze bagire neza. Sinzi ngira ngo twasoza pastor. Reka dusoze mu by'ukuri ariko natwe tubashimire Amahoro TV, turabashimira ku biganiro muhora mutugezaho. Turabakurikirana cyane by'iyobokamana, indirimbo, amiga, ibiganiro nk'ibi dukoze. Muri make turabibashimira rwose mu by'ukuri kandi tubabwire ko tubakunda. Reka tubabwire ngo mushishikare mukomereze aho ngaho. Ibi tubivuze turi hano twicaye hano Kasarani, ariko dutekereza ko bizagera hirya no hino ku isi. Niyo mpamvu rero twari tuvuze ngo tubashimire kandi courage rwose ku murimo Imana izahora ibibafashamo. Tubone rero no gusuhuza abadukurikiye bose mu by'ukuri kandi tunabashimira ku mwanya wanyu mutanze. Imana ibahera umugisha. Asante sana. Umuyobozi w'itorero Zion Temple Nairobi KMNC niyo twari turi kumwe, Revera Pasteur Eric Rugenera. Kuri munsi wa none nkuko yabivuze haruguru atangira, reka tubabwire ngo Imana ikomeze ibane namwe, tubifurize ishya n'ihirwe.